loyo q community abanyamuryango ba loyo q bari mu bice bitandukanye by'isi bumva ikinyarwanda ndetse n'ikirundi. Tuvuye muri weekend, uyu munsi ni kuwa mbere, uyu munsi ni kuwa mbere tuvuye muri weekend tariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri tuvuye muri weekend. Abantu benshi iyo bagiye muri weekend, ndavuga cyane cyane abanyamirimo baba bagize ikiruhuko muri weekend, hanyuma ku munsi wa mbere bakaza gutangira akazi fresh. Ariko kandi abenshi ari nako batangira na raporo z'ababosi babo, abikorera bagasubira mu byabo. Ni nako rero n'aba Royal Q bo, aba Royal Q bo bitandukanye n'ibyo, kuko Royal Q ntigihagarara, nta weekend igira, ntigiruhuka. Twibutse abadukurikira ko Royal Q ni Artificial Intelligent Bot cyangwa se ni software ikoze mu buryo bwa robot, tubyita bot. Mu yandi magambo tuyita bot, bivuga ko kuba tuyita bot mu buryo buri fiziki bari robot, ariko kubera ko iba iri muri mudasobwa ari software tuyita bot. Abatabizi bivuga ko rero iyi software cyangwa se iyi bot cyangwa se robot uko wayita, yo ntago igihagarara, nta weekend igira. Buri wese uyifite mu minsi 365 ibikora. Njye ubwanjye ugiye ku mwaka wa gatatu inkorera akazi, ikora akazi rero kagendanye no gucuruza imitungo koranabuhanga izwi nka cryptocurrency. Ariko buri muntu wese ayikora ku giti cye, ntahahurira n'undi. Ibyo twagiye tubona cyangwa se twumva, usanga abantu bagira ibiro runaka ahantu aha ibi n'ibi, nta biro. Ibiro by'umuntu ni iyo robo, nibyo biro bye. Iyo robo kandi akayihuza n'akandi gace kagizwe n'ikoranabuhanga rya blockchain kitwa spot wallet, yamara kubihuza ikamukorera. Aha rero ni ahantu robo uyiha orders, uyitegeka ibyo gukorera. Waba uryamye, waba ukora video nk'uko ndi kuyikora, waba uri mu bukwe, waba uri mu bukerarugendo, waba uri mu kandi kazi uri gukora, robo iragukorera. Kandi wakwimuka ukava mu gihugu kimwe ukajya mu kindi, robo ikomeza akazi kubera ko yo ntago izi imipaka kibaho. Yubakiye kuri internet kandi internet nta mupaka igira. Tubihuza dute rero n'abantu uyu munsi bakiri mu rujijo bumva ijambo cryptocurrency, bakaryumva mu buryo bwa politiki, bakaryumva mu buryo bundi. Nta hantu bihuriye, kubera ko cryptocurrency ntabwo yubakiye kuri politiki. Ni umutungo w'ikoranabuhanga ufite domande nk'uko n'indi mitungo yose igira domande, igurwa n'abantu ku isi mu buryo buri otomatike. Umuntu finaroma bikarangira yivanyamo amafaranga, kandi amafaranga yakuwe ku muntu ku wundi mu isi. Urugero nk'uko tubona abantu bafite urubuga mbonkoranyambaga, iyo ufite nimero y'umuntu, urugero WhatsApp, aho yaba ari hose ku isi murandikirana. Nawe rero iyo uri muri iryo koranabuhanga, aho umuntu yaba ari hose ku isi murakorana. Ariko isoko rero automatic, ukaba wagurishaho uwo mutungo wawe, noneho umuntu akakwishyura mu buryo busanzwe, akoherereje amafaranga mu buryo bwemewe. Ashobora gukoresha bank, ashobora gukoresha mobile money, ashobora gukoresha Western Union, ashobora gukoresha MoneyGram. Wowe ukakira amafaranga yawe kubera umutungo wawe wagurishije uri mu ikoranabuhanga. Uyu mutungo rero ukoze mu mibare, uraremwa kandi ufite domande mu isi nk'uko twabivuze. Ariko nta gihugu na kimwe wubakiyeho. Aha rero niho haza urujijo mu bantu ku isi, kuba umutungo utubakiye ku gihugu ukaba ari uw'umuntu bwite, akaba yawuhererekanya n'undi nawe uri muri iyo sisiteme ku isi, bakishyurana bakoresheje uburyo busanzwe. Aha navuga urugero rw'uko uyu munsi mu isi abantu bamenyereye guhererekanya amafaranga. Umuntu akaba ashobora guhererekanya n'undi amafaranga amufasha, cyangwa se bakayahererekanya mu bundi buryo, ariko hifashishijwe uburyo bushya mu isi.
umuntu ashobora guhererekanya n'undi amafaranga ariko bafite icyo baguze aribo bonyine bakiziranyaho nta wundi ariyo cryptocurrency nuko ikora ku isi wakwimuka ukava mu gihugu kimwe ukajya mu kindi iyo ugezeyo muri iyo system usangamo abantu barimo si ngombwa ko mumenyana icyizere kirimo cyubakiye ku ikoranabuhanga ribahuza ntabwo cyubakiye ku gihugu runaka ibi rero abantu benshi bahura n'abateka mutwe kubera kutabimenya birigwa umuntu akaba inzobere nk'uko aba inzobere mu buganga akaba inzobere nk'uko aba inzobere mu mategeko akaba inzobere nk'uko aba inzobere mu gutwara indege no muri cryptocurrency n'ubucuruzi bwabyo birigwa abantu bakaba inzobere kandi mu buzima prive muri Royal Q rero abatuye isi b'abanyamuryango ba Royal Q bariga bakigira online nta handi wabona ishuri riri physique keretse abifuje kuba barikora ariko online gusa harahagije hifashishijwe imbuga nkoranyambaga n'uburyo bwo kwigiriya kure umuntu agahinduka inzobere dore ko ubutunzi bwe n'ibindi abafite n'ubundi biba ari ibyo bwite nta wundi babisangira urashaka kwiga ukagira ubumenyi nasoza mvuga ngo ntuzigere wirukira kujya muri cryptocurrency nta bumenyi ufite mu kitwa ishoramari twumva hanze iga uburyo bwo kwikorera bishingiye ku bumenyi bw'ikoranabuhanga bityo bizakurinda niwe mu kukava mu gihugu ukajya mu kindi ntuzajye kujyayo ngo ugiye gutangira ubuzima ahubwo ugeyo wubaka ubuzima kuko ufite ubushobozi nitwa Rwamujyama Jean Paul abandi Royal Q Mentor ndabashimiye.